mwiriweho ndatashya misioneri migueli mberemudezi marine n'abandi benedata bose bo mu materaniro yose n'abakozi b'imana nabo kugewe n'ihirwe rikomeye n'umugisha ukomeye kubasha kubatashya muri uyu mugoroba w'uyu munsi ku wa gatatu itariki enye z'ukwa mbere muri uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu ahangaha turabwirwa ibiri mu butumwa bwiza bw'amatayo igice cyaho cya cyenda guhera ku murongo wa mbere ugakomeza aha bwate yesu yikira mu bwato arambuka agera mu mudugudu uwiwabo bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi nuko yesu abonye kwizera kwabo abwira icyo kirema ati mwana wanjye humura ibyaha byawe urabibabariwe abanditsi bamwe baribwira bati uyu arigereranije nimwumve ibyanditse muri mariko enka kapitulo dodo mariko igice cya kabiri muri n'ubundi uyu mugabane hahandi yabwiye icyo kerema ku murongo wa gatanu mu gice cya kabiri ahongaho muri mariko ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati Ni iki gitumye uyu avuga atyo arigereranije ninde ushobora kubababarira ibyaha uretse imana yonyine nkumereza ahangaha muri mariko n'ubundi uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo arababaza ati ni iki gitumye mwiburanye amutyo mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe hari ukubwira iki kirema ni ibyaha byawe urayobariwe cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingo byawe utahe ariko niba umenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorera ingobyi yawe utahe ashushanyaho ngo piramide ahavuga ngo kugira ngo umenye yuko umwana w'umuntu ashushanyaho ngo yibere ikomeze imfuruka maze ahanditse umwana ahaca akarongo cyane n'ahagana ku bisekuru kugira ngo umenye ko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubarira abantu ibyaha nukabwire icyo ati ndagutegetse byuka wikorera ingobyi yawe utahe arabyuka yikorera ingobyi ye uwo mwanya asohokera imbere yabo nuko bose baratangara bahimbaza imana baravuga bati be ntibi ntabwo twigeze kubibona rero mwibuke ibyo buranamu yakomeje kubona muri rya ryema ry'ihema ubwo hariho ibiterane byarimo bikorwa harimo habera kubwiriza no guhamagara abantu kuza imbere ku gicaniro hakorwa n'imirongo y'abasengerwa nuko abantu bari bafite udukarita twabo two ko gusengerwa bari babanje guhabwa bategereje kugerwaho kugira ngo binjire kubera ko by'ukuri hari icyifuzo bari bafite noneho mwumve neza uburyo ibyo ni byo marike arimo amwerekera aho ngaho rero byari ibintu byagombaga kuba mu buryo bw'ibanga bibera mu cyumba cy'ibanga icyo gihe nibwo marike yamubwiye ati yamubwira cya cyanditswe yabuze ati we ntusenga ntukamere nk'inti ryarya zikoresha amagambo amagambo yuzuyemo ubwibonene no kwirya no kwibona kugira ngo abantu babumve ahubwo aramubwira ati wowe winjire mu cyumba cyawe kibanga usenge data so urebe ibyiherere azakugororera mu ruhame ni ukuvuga ngo amwereke icyo cyanditswe ubwo hazashyika uko gusohozwa mu buryo butunganye kandi bwuzuye kw'icyo gihembwe mwiyerekwari y'ihema aribwo noneho bizagera mu buryo bwuzuye bwo gusohozwa kw'icyo gihembwe cy'ubwiza bwo iyo arimo abona ibyo byose aho ngaho kandi we ntabwo yabibonye nk'uko yabikoraga mu biterane bye aho we ku gicaniro nva kwakunda igihe kimwe malike ati warazamutse uhagarara ku gicaniro ukorera ibintu mu ruhame none reba abiganye wahagurukije uko bangana ariko ibyo byo ntabwo bizaba muri ubwo buryo ahubwo byo bizakorwa mu buryo buhishe bw'ibanga noneho mutegamatwi mwumve ibyanditse ku rupapuro rwa gatanu a murongo waho wa mirongo ine mwenedata buranamu aho ngaho yarimo avuga mutega amatwi kuri gatanu a umurongo wa mirongo ine nimunega amatwi umwanya mutoya ese kuki mu iteraniro harimo urusaku ahuriye abibajije nk'ikibazo arangije akomeza avuga ati nzanezerwa ubwo nzagira kakumba kange icyo gihe bo nibwo bazumva mu buryo budakuka bumvira muri mikorofone ariko ibyo nizere ko ashize agahe katambutse twara bisomye nubwo ngu umwaka watambutse mu mezi yatambutse yandika ngo ngo ihema nakumba gato anandika ngo akumba gato na mikorofone aho murumva yuko aho muri ako kanya yarimo akora icyo giterane ariko asa nk'uvuga aya makuru ingirakamaro cyane aya twumvise hano kubera yuko yari yarakomeje kubwiriza noneho bigera ubwo ashyika muri wa mwanya wo gukora umurongo w'abasengerwa uyu ni umugabane w'ubutumwa dusomye ni mu butumwa bwitwa ngo kwiborwa n'umwuka ariko reka duse nk'aberekeza n'ubundi ahangaha kubera ko ahangaha twubise uburyo imana igenda ihuza ibyo ngibyo ni ubutumwa bw'uyu mugabane uri ahangaha ni ubutumwa twasomye mu nyigisho zimwe runaka za bibiriya ahari ku isabato ya mbere y'ukwezi kwa kane ndizera ko ari na twasomye n'ibi ngibi biri muri uyu mugabane aho mwenera taburanamu yarimo asenga bakora n'imirongo y'abasengerwa iyo mirongo ya yamaze gukorwa impamvu yabikoraga rero ni muyumve ni mu butumwa bwitwa ngo kuyoborwa n'umwuka aragira ati ndabona ko n'ubu ngubu kigerageza gushyira ku murongo kubashyira ku mirongo aho ngaho inyuma rero ndategereza umwanya runaka kugira ngo ndebe nimara kubitunganya reka twubike imitwe yacu muri aka kanya mu gihe tukirimo twitegura mu kubaha dutegereje umwuka wera wowe uri aho ku murongo w'abasengerwa mu buzima bwawe niba hari icyaha utaratura menye ko imana itaza kugukiza niba utaratura icyo cyaha yandika kurane ngo kwatura ibyaha niyo mpamvu ndeka hagakorwa umurongo gahoro gahoro kugira ngo umwuka wera amishurire kandi mwebwe mwese abahamya b'uburyo nagiye mbwira abantu birebana n'ibyaha byabo nk'umugore wicaye ahangaha ubana n'umugabo mu buryo bw'ubusambanyi nk'uko nawe yicaye ahongaho mwebwe ibyo byose muzi uko bigenda niyo mpamvu nitegereza buri kintu cyose neza mbere y'uko nkora isengesho ryo kwisana kwizera mbasengera kuko niba imana yaremeye ko se kibi aguteza ubwo burwayi kugira ngo agukosore aguhe disipurine ntarangiza nanjye nkazane impano yo kwizera ngo nhirukane ubwo burwayi mba nikururire ikibazo hagati yanjye n'Imana mba mbaye nka mpamoso wakubise urutare aho kurubwira yandika aho ngaho ngo uburwayi bukururwa buterwa n'ibyaha rero aha mwumve uburyo muri uyu mugabane aho umwe ni dada avuga aho ngaho rero arimo aratubwira atwereka yuko ibizaba birimo bibera aho ngaho imbere byose ntago bizaba ari ibintu bibera mu ruhame ni ukuvuga ngo ntago hazaba harimo herekanwa hagaragazwa icyo gice kirebana n'inzira n'imikorere bizaba birimo bikorwamo abantu bagasohokera mu wundi muryango uhera kubera ko bazaba binjiriye mu muryango umwe bagasohokera mu wundi muryango bakize kandi ku rupapuro rwa kane a ku murongo wa mirongo itatu na gatandatu nimwumve aho ngaho aho agira ati yarambwiye ati wakoze neza neza ibyo nakubwiye ko udakwiye gukora wahagaze ku gicaniro ugerageza kubisobanura ubibwira abantu kandi nakubwiye ko ibyo ukwiye kubihamana bikaba ibyawe maze aranambwira ati none reba ibyo wakoze reba abiganye b’abanyamubiri bose bahagurutse numva nagiye numva abantu bavuga bati nkare ndataburanama ooo umwami yamaye nange ubukozi ariko we ushobora kuba warahawe uburutaho bukomeye kurutaho yego ariko mu buryo bworoheje ntabwo ariko bimeze ntabwo ibyo bizaba mu gihe nzaba nkiri ku isi yarabimbwiye yarabimbwiye kuva mu gutangira ko bitazaba nimwumva mu gihe nyiriho ndi muzima rero ndetse yarabimbwiye nagiye numva n'abantu babivuga kandi nzi yuko ibyo ngibyo atari byo ari bibi ariko ntabwo nifuza nzi uburyo nkwiye kubibabwiramo yandika aho ngaho ngo ntabwo ari mu gihe azaba akiri ku isi anandika aho ngaho ngo iyerekwa ry'ihema anongera kwandika aho ngaho ngo ibihembwe bibiri ruba ngo ibyo ni bya bihembwe bibiri ubwo we yagerageje cyangwa se yageragezaga kubisobanura ahagaze ku gicaniro avuga ati wakoze ibyo nakubujije gukora wahagaze ku gicaniro ugerageza kubisobanura ni ukuvuga ngo aho ngaho murumva ko yageragezaga gusobanura bya bihembwe bibiri niyo mpamvu yanditseho ngo ibihembwe bibiri arangije yandika hejuru ngo iyerekwa ryihema ruba ngo ntwiyere ryema ntago ibyo bizigera bihamenyekanishirizwa yandika ngo ngo ntukagire icyo ubivugaho ntukagire icyo uvuga nakubwiye ko ibyo ukwiye nakubwiye ko ibyo ukwiye kubihamana ntukanabibwirize bundi bushya reka twongere turebe hano tugende gahoro gahoro narakubwiye ibyo ubyihamanire bibi byawe ntukagire na mba ntukanabibwirize kandi ibyo ngibyo nibyo yanditse nabyo aho ngaho aho rero murumva yuko ibyo byose bizaba birimo bibera muri uko gukurura kwa gatatu ntago ari ibintu bizamenyekanishwa nk'uko byabaye mu gukura kwa mbere no kwa kabiri ubwo habonetse abiganye benshi amaso bayakura kuri buranamu bayerekeza ku bandi babwiriza butumwa abandi bakozi b'imana kandi gukura kwa gatatu muri icyo gihembwe cyako kirebana n'ibitangaza ntago bizaba ari ibintu bizabera mu ruhame Nuko rero bizaba ari ibintu bihishe byo mu ibanga bizamenywa gusa n'igikoresho imana izaba irimo ikoresha muri ako kanya ari aho ngaho nimwumve uburyo icyo gihe bo muri cya gihe cya yesu bo ibyo bari batarigeze babibonana mba kuko baravuze bati be ni ntabwo twigeze kubibona ntimwumva ni ukuvuga ngo bari batarabona na mba ibintu nk'ibyo ngibyo babonye bakabona umuntu yaramugaye yari ikirema ni ukuvuga ngo bari bazi amateka y'uwo muntu waremaye bakamubona biturutse mu kanwa k'umugabo umwe akavuga ijambo gusa maze agahera ko agakira uwo muntu agakira arahaguruka atangira kugenda ni kimwe n'ibizaba birimo bibera mu gusohozwa kwerekwa ryihema icyo gihe bazajya basubirana ingingo z'abantu izo ngingo zizongera zigarurwe abantu barimo basohokera mu wundi muryango ukuboko kwameze reka tuvuge ngo yinjiye mu muryango nta kuboko afite asohokere mu wundi muryango afite ukuboko ndetse n'ukuguru kwameze icyo azababura cyangwa se ijisho cyangwa se ugutwi icyo azababura cyose kandi ibyo ngibyo ndetse nabo bazavuga bati ibintu nk'ibi na mba twari tutarigira tubibona na gato mu mateka yose ni kimwe n'ibyo bavuze icyo gihe kandi ni mwumve noneho ahangaha ahangaha reka tugendanwa muri matayo kugira ngo twumve aho ngaho ibyo matayo igice cya cyenda twumve ibyo yashushanyije aho ngaho twagarukiye ahangaha ku murongo wa kane kuko ntabwo uyu murongo wa gatatu aravuga ati arigereranyije ku murongo wa kane akomeza avuga ati ariko yesu amenya ibyo bibwira arababaza ati ni iki kibateye kwibwira ibidatunganye mu mutima wanyu ntimwumva bari bafite ibitekerezo bibi ni uko arabwira tina icyoroshye ni ikihe ni ukuvuga ntibyaha byawe urayoboriwe cyangwa ntibyuka ugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubarira abantu ibyaha ni uko abwira icyo ati byuka wikorera ingobyi yawe utahe ashushanya aho ngaho inyenyeri ya dawidi nuko arabyuka arabyuka aragenda arataha abantu babibonye baratangara Imana yahaye abantu yahaye abantu ubutware bungana butyo gatugena no muri rukarana n'ubundi havuga nko kuri iyi nkuru naho igice cya gatanu umurongo wa cumi na karindwi umurongo wa makumyabiri umurongo wa makumyabiri na gatatu aravuga ati aho ni handi yarimo avugana nabo ariko reka duhere haruguru kuri makumyabiri abonye ni ubangwa y'eso abonye kwizera kwabo aravuga ati wa mugabo we mumva uburyo kino gice kivuga byinshi cyane ariko reka tugisome cyose muri buno busobanuro bwo muri ruka kubera ko mu butumwa bwose bagenda bavuga ibigiye birengaho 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 bigenda bizana umucyo wisumbuyeho ku bikorwa byagiye biba mu gihe cya yesu reka ekaduwere ku mirongo cumi na karindwi uko wavuga nuko ku munsi umwe muri yo yarigishaga abafarisayo nabi n'abigisha amategeko bari bicaye aho bavuye mu birorero byose by'igariraya n'iyudaya n'iyarusarima kandi imbaraga z'umwami imana zari muri we zo kubakiza nuko mwibuka yuko imbaraga z'imana ziri mu itorero ryayo kuri uyu munsi wa nyuma biciye mu ijambo ry'imana ririmo rivugwa kandi uko niko itorero umugeni rizakira nk'intore z'imana kandi bagakizwa n'iryo sezerano imana yasezeranije ko mwiyerekeho ryema ariho hazaba harimo hatangirwa kwizera ko kuzamurwa mu ntore z'imana zose ari bo bazahindurwa maze bityo imana biciye muri izo mbaraga zayo ari we umwami uri imbere mu itorero rye aho niho azakiriza imibiri irwaye ni ukuvuga ngo azadukuramo uburwayi bw'urupfu aduha umubiri w'iteka ryose kandi uhawe ubwiza mwibuke yuko byose bikoreshwa ijambo rirema ijambo rivuga bikaba imana ikoresha byose byose kuva ndetse mu itangiriro byose byaremwe n'ijambo rivuga bikaba rero no muri kino gihe cy'iherezo n'ubundi iracyari y'amana igikomeje kuvuga ijambo hakoreshejwe igikoresho cyayo kubera ko akanwa k'imana ni abahanuzi bayo umurongo wa cumi n'umunani ni uko abagabo bazana umuntu mu ngobyi waremaye bashaka kumwinjiza ngo bamushyire imbere ye mwumve uburyo ibyo byose mwebwe bundi bushya mugiye kongera kubibona imbere mu itorero mubone abantu bazaba bafite uko kwizera kwizera kuko niba hariwo mu muryango wabo cyangwa se ubwabo bafite kwizera ko nibinjira muri kakumba kimbaho bazakira ni ukuvuga ngo nkumva uburyo kwizera kuzaba kuri aho ngaho muri icyo gihe ndetse ikirenzeho nta nubwo hazakenerwa kwizera kw'abo bantu ariko ibyo byo nyuma yaho twakomeza kugenda dushaka ibihari byose birebana n'ibyo ngibyo kubera yuko mwumve nk'ikintu ntangirakamaro cyane kandi ni uko kwizera kugomba kuba gushingiye mu byo imana irimo ikora kwizera kugomba kuba gushingiye mu masezerano ayo imana igiye gusohoza naho ibindi byose imana ikabyishingira kubera yuko uko kwizera k'uwo muntu kuzaba gushingiye mu byo agiye kwakira nka wa wundi wakoze kuri ya myambaro ye avuga ati ntibasha gusa gukora ku nshunda z'imyenda ye ndakira ntimwumva afite kwizera gushingiye ku gikorwa runaka ntigererere ubwo mukoraho gusa ariko aho hariho ikindi gice kirebana na kwa kwizera kundi ko ari ugufitwe na wa mutware w'ingabo wavuze ati ntabwo ukeneye kujyayo we gusa avuga ijambo gusa ntimwumva aho we noneho yari afite uko kwizera kuko uwo mugabo ari we yarimo asaba ibyo ngibyo navuga ijambo gusa ibyo biri buhere ko bikagenda uko bivuze ari buze gukira rero izo ngizo ni zimwe mu mbaraga zikomeye cyane ari zo zifitwe n'itorero muri kino gihecyerezo kwizera ariko kwizera kuzagera mu rwego rwo hejuru cyane kugeza ubwo intore z'imana zizaba zirimo zakira ibyo mu bindi bisekuru byatambutse bo batigeze bagira ngo bibe ubwo kwizera no kuzagera mu rwego rwo hejuru hejuru cyane kugeza ubwo bazaba adobute bazahindurwa kandi bazafite kwizera ko kuzamurwa ariko ntabwo ariko bizagenda muri ba bandi bo ba bandi bazaba bari kuri ya mirongo y'abasengerwa abo ngabo bo ni bo bazinjira aho ngaho bo ntibazamenya ibyabaye bazahira ko basoke naho rero muri iyi minota mike itambutse twarimo tuvuga ku birebana n'ingundi zigiye zitandukanye zirebana no kwizera ko muri icyo gihe ibyo byo twagenda dusa nk'abagenda tubi rambura buri kintu cyose kimwe ndetse twavuga ngo n'ibirebana n'abandi batazakenera kwizera kugira ngo babone umusarosi cyangwa se ingaruka cyangwa se inyungu ibyo byo tuzagenda tubivugaho ariko mu nyigisho zigiye zitandukanye mu yandi masomo kugira ngo tube nk'abimbika cyane mu birebana n'icyo ibyo ngibyo bikubiyemo mu nguni zigiye zitandukanye ariko twebwe icyo dusabwa ikitureba tureba ni kwizera kwacu kuzazamuka kukagera mu rwego rwo hejuru nk'aho kwizera kwa ari kwari kugeze kimwe ndetse na eriya ni ukuvuga ngo na yesu ariko kwabaye kwizera kwizamurwa ni mwumve ahangaha uko wavuga umurongo wa cumi n'icyenda babuze aho bamwinjiriza kuko abantu bahuzuye burira hejuru y'inzu bamucisha bamucisha mu mategura bamumanurana n'ingobyi hagati yabo imbere ya yesu mwumve namwe manevure zose bakoze ibikorwa byose bakoze kugira ngo bamugeze imbere ya yesu wenda nawe waba nkubitekereza reka tuvuge ngo sa nkutegereza icyo gikorwa uburyo cyagenze muri ako kanya uburyo hari abantu benshi inzira imwe yonyine nubwo ngo abari bahagaze hafi aho ngaho birashoboka ko umuntu aryamye ngo ku mu ngobyi ye babona ko mu bantu benshi batamugeraho baravuga ati ''uretse gatoya hano hari inzira ya bugufi'' baragenda batambuka ku ruhande bazamuka ku gisenge ni ngo babonye nk'urwego mu buryo ubwo ari bwose bashoboka ko babonye urwego burira ku rwego baramuzirika mu buryo runaka wenda babikoze bari hejuru ya bose bishoboka ko bari bafite n'imigozi cyangwa se n'amaboko yabo baramumanura nta gushidikanya hari umuntu wari muremure aho ngaho azamura amaboko arabafasha Nuko abandi bamumanuye baramufata bamufatira aho ngaho aho yari azirikiye muri iyo ngobyi ye kugeza bamuye mugezi imbere ya yesu mwumve namwe ibyo bakoze byose inzira baciyemo zose kuko ubu bari bazi ko aho ngaho hari hahagaze wa wundi ushobora koko kuba yamukiza ariko nanone ko ashobora no kubabarira ibyaha byabo

nuko babona umuntu arimo aramanuka abantu bose basakuza n'imidugararo babona umuntu wamugaye waremaye arimo amanuka hejuru bamugeza imbere ye nti nabavuga bigenza bite babona ibyo byose bakirimo babireba bareba ibirimo biraba byose bakora ibyo ngo bazanye umuntu wamugaye imbere ye mwumve uko byagenze abonye kwizera kwabo aravuga ati wa mugabo we ibyaha byawe urabibabariwe none se kubera icyo atahisamubwira ako kanya muri uwo mwanya ngo ahite amubwirira aho ngaho ngo haguruka mutega amatwi inyigisho ziri ngira akamaro cyane ziratanga isomo rikomeye ashobora wenda abantu ashobora kuba yari kuvuga ngo haguruka ugende ntavuga n'amakuru mbere na mbere banje kumubwira ngo ibyaha byawe urayubabariwe nyuma yaho aza kumubwira ati terure ingobyi yawe uhaguruka ugende ugende usubire mu rugo iwawe aha ngaha harimo haraduha isomo rikaze rikomeye cyane kubera ko mwumva uburyo ahangaha muri cya giterane na buranamu yakoze muri bwa butumwa twarimo dusomo bwitwa ngo kuyoborwa n'umwuka aho ngaho nawe yatubwiye ikintu nacyo mwibuke yuko ibyo yagize byose muri data buranamu byabaye nk'urugero rugaragaza iby'imana yagombaga kuzakora mu mwuzuro wayo ibikorera imbere mu itorero ryayo ariko mu kuzura kwiyerekwa ryihema ibyabaye mu buryo bw'igice bigaragarira muri revali buranamu muri kwa kwigaragaza gutanu kose nyuma yaho noneho tubibona mu mbaraga z'ikirenga mu gukura kwa gatatu igihe hazaza gukandwa none mwumve uko hano hakomeze havuga habanditse n'abafarisi batangira kwiburanya bati uyu ni inde wigereranije n'inde ushobora kubabarira ibyaha uretse imana yonyine maze yesu amenye ibyo biburanya arababaza ati muriburanya iki mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe hari ukuvuga ntibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ntibyukugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo ati ndagutegetse byuka wikorera ingobyi byawe utahe yandika aho ngaho ngo umwana w'umuntu yandika h na h umwana w'umuntu ababarira yabishyize nk'umu byabaye nk'ibicicacika ariko yandika ngo umwana w'umuntu kubabarira ibyaha muri ako kanya abyuka imbere yabo yikorera ingobyi yari aryamyeho atahahimbaza imana bose barumirwa bahimbaza imana baterwa n'ubwoba bati uyu munsi wa none tubonye ibidutangaza uko ni nako bizavugwa muri iki gihe kubera ibizaba birimo bigaragara nk'ibitangazazimananiza birimo ikora ibyo bizavugwa na ho zabarimo babona ibitangaza by'imana bikorera mu itorero ryayo mu kuzura no gusozwa ko gukurura kwa gatatu noneho nimutega amatwi hano mwumve ibyo tubwirwa na revera william buranamu mu butumwa bwitwa ijambo rivuga bikaba aba ariyo mbuto y'umwimerere ni ubutumwa bwabwirijwe ubu bwari ubwabwirijwe ari nimugoroba mugoroba aratubwira ibyanditse ku rupapuro rwa mirongo itanu na gatanu igihe havuzwe ibyo ngo nimubatizwe mu izina Yesu kirisito igihe havuzwe ibyo bindi amen amen ni ukuri ibyo ngibyo ni ibyo amen kandi buri kintu cyose mwumva ko ibyo bishimangira ijambo kandi imana yateganyije yagennye impano izazanwa no kugira ngo ibabarire ibyaha kandi ibyo ngibyo ni uko ari umubiri wahawe ijambo ryuzuye umwuka kubera ko ijambo ryonyine ni ryo ribasha kubabarira ibyaha kuko ijambo ni impano ntimwumva iyo ngiyo ni impano mwumve neza mwumve iyo mpani yariyo mwumve na none icyo yakoze kirya gihe katuze tubirebe hano ni ukuvuga ngo we muri cya gihe cya mose aha harabitubwira ku rupapuro mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro rwa mirongo itatu na kane ni ku murongo wa magana abiri mirongo inani na karindwi kubera ko uburyo nawe icyo gihe yakoze ibyo ngibyo akoresheje iyo mpano yo gukiza indwara yari afite rero iyo ibyo bibaye bikabera hagati mu itsinda ry'abantu babonye ibyo ngibyo nk'uko tugiye kubisoma aha ngaha iteka ryose haboneka abantu batizera kubera ko muri kiriya gihe cya mose mu mvibyo tubwirwa ahangagana mwe na dutaburanama ku murongo wa magana abiri mirongo inani na karindwi rwavuga ati rero iyo ibintu by'indengakamere bikozwe mu mu kugaragaza uko kwabyo iyo hakozwe iby'indengakamere binezeza abantu bigatuma bahinduka nk'abasazi cyangwa iyo munsi yakoze iby'indengakamere muri iyo gikuta hari abantu benshi b'uruvange bajyanye nawe bateje ibibazo mu nzira by'umwese murabizi abasomo bibiriya ibyo barabisobanukiwe yandikwa ngo ngo uruvange rw'abantu benshi bakuruye ibibazo mwebwe ibyo murabizi abasomyi babiriya ibi byose barabizi ibyo byitwa umubare w'abantu benshi b'uruvange abizera bavangitiranyije n'abatizera bateza imbogamizi n'ibibazo mu nzira iyo hakozwe ibintu by'indengakamere biteza abantu kugira umunezero urenze urugero bagakora ibibi ibyo ni kimwe n'ibyabaye mu butware bw'abapanikote iyo niyo mpamvu imana idashobora kudushyira ubu mu mwanya twakagombye kuba duhagazemo mu mubiri wayo aho umuntu yahabwa impano nk'iyo ngiyo iyo mpano yindi undi agahabwa impano y'ubundi bwoko bityo bityo ariko bose bari mu mubiri umwe niyo mpamvu iyo niyo mpamvu imana idashobora kudushyira mu mwanya ubwo aho twagakwiye kuba turi mu mubiri wayo aho buri wese ahabwa impano y'uburyo runaka ubwoko bw'iyo mpano rero ariyo we ahangaha arimo avuga nk'iyo tubona muri yari ihari mu gihe cya yesu iyi ni impano y'ubukozi Imana izaba ifite mu itorero ryayo kandi noneho bikazakora mu mwuzuro ibyo bizaba ari ikintu kizakora gitangwa n'ubwo bukozi bukorwa ku bwineza yaba ari abanyabwenge abariyopapa n'abarimbutse ndetse n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine ni ukuvuga ngo ibyo niba igenewe ishyanga ry'uruvangitirane ari bo bazaba bari hagati mu biremwa biremwabantu aribo bose uko gukura kwa gatatu kuzakoraho kandi kukabagiraho ingaruka ahangaha akomeje atubwira ati ndikubwira uburwa mirongo itanu na gatanu mu butumwa bwitwa ijambo Rema n'imbuto y'umwimerere mbega uburyo abafarisi bari kuri kandi nigeze kubivuga muri kino gitondo ko tuza kubigarukaho tukabishyikaho ariko natwaye igihe cyane ariko bano bafarisi baravuze bati uyu mugabo ababarira ibyaha kandi tuzi yuko ari ukwigereranya imana yonyine niyo ishobora kubabarira ibyaha none uyu mugabo arimo arababarira ibyaha ntabwo bigeze bamenya ko iryo ryari ijambo ijambo niryo ryo ribabarira ibyaha kuko iyo ari imana rero wewe iyo utageze ubwo uhinduka imana yari ibizi imana yamenye mbere y'igihe mu kumenya ibintu bitari byaba yamenye uzafata ino mano kandi akazayikoresha mu buryo butunganye ba bandi bafite iyo mano bahamirizwa n'ijambo ry'imana n’ijambo ry’Imana ndetse n'umwuka ashushanyaho nka nyiri ya dawidi yandika ngo ko kubabarira ibyaha noneho nimutega amatwi muri buno butumwa ubutumwa bwitwa imiterere y'ijambo jene z'ijambo ibyo william atubwira aho ngaho baravuga ati imvura ni ingenzi cyane kugira ngo nyuma haboneke umusaruro kandi imvura ishushanya inyigisho imvura y'inyigisho z'ubutumwa bujyanye n'iki gihe cya none aricyo gihe cya kino gisekuru ni dispensasiyo ariyo irimo iki gisekuru. umuntu rero iyo afite imiterere y'ijambo muri we niba yarakiriye imiterere y'ijambo rirema uwo muntu aba afite mu buryo butagaragara mu buryo umuntu adashobora kuba yabona aba afite ibyo azageraho byose rero hamwe n'iyo mvura yitumba arizo nyigisho zisarura buri muntu wese nibwo yakira kwizera ko guhindurwa no kuzamurwa aho niho haza ibyo byo kurya byose aho niho haturuka ibyo kurya byose vitamine zose kugira ngo ijambo ry'isezerano ryo guhindurwa ku iyi mibiri yacu ndetse rizamurwa ndetse n'umuzuko w'abafiri muri kirisito iryo sezerano rihereko risozwe rero turatahura ubwo bwira bukomeye cyane bw'imvura y'inyigisho ndetse tugatahura ubwira ubukomeye bw'imiterere jene z'ijambo ari aribyo bizagenda bye bituma habaho kwera imbuto zijyanye n'imiterere ihari reka tube duhagarariye hano amasegonda make mwumve ibivugwa ko izi nyigisho arizo imana izaba irimo iduha muri kino gihe ku rupapuro rwa mirongo icyenda na kane umurongo wa magana inani n'icyenda na gatandatu niyo mpamvu twagize irene wo paul kagrpo ndetse na mutagatifu martin n'abandi n'abandi igihe antikristo azurira ku mu nyigisho ze z'ikinyoma imana izohereza inyigisho zayo ijambo intare umuryango wa ari we ijambo ryigaragaje mu mwuka wera yandika aho ngaho ngo inyigisho intare ya yuda ndetse ashushanya ibiri rikomeza imfuruka n'ibisekuru rero murumva yuko ari ijambo ryamaze kwigaragaza ngo ijambo ryagaragajwe ngo iryo ryo jambo rizaba riri muri izo nyigisho zo mu ihema ariko ryagaragajwe rero mwebwe aho niho mwagenda mutahura iyi shusho ryabyo ari ryo ari ryo shusho mwebwe mu buryo niba ari ijambo ryakomeje kwigaragaza ndetse no mu gihe cya yesu yari ryari ijambo we yashoboraga kuvuga ikirenzeho kandi mu byo yashoboraga kuba yarema byose kuko hari wa wundi ariko noneho mu mubiri wa kimuntu ari uri imbere muri we yari kuva kiryagiye ni wowe undi watangiye kuva mbere n'ambere harihoho ijambo jambo ijambayemo n'imana kandi ijambo yari imana jambo yambara umubiri atura hagati yacu ibyo byose rero ijya bitubwira muri iho hano igice cya mbere umurongo wa mbere ariko murebe iwo jambo niwe waremye ibintu byose aho hari ijambo jambo yambaye umubiri wa kimuntu muri yesu rero niba ari we n'ubundi Kirya gihe wabashije kurema kuva ndetse no mu gutangira mu itangiro rimwe avuga ngo mbere na mbere imana irema amajuru yose n'isi ibyo byose byabayeho hakoreshejwe yatewufaniya imana yavuze hakaremwa amajuru n'isi ariko rero nahangaha tukabona uburyo noneho ahari yari yambaye umubiri ari muri yesu kandi kiryage nabwo hari ijambo ryambaye umubiri ijambo ariryo ryashoboraga kubabarira ibyaha aho murumva yuko we yarafite iyo mano ariyo yarimo akoresha aho ngaho atayikoresha gusa mu gukiza abantu indwara ahubwo no kubakiza uburwayi bari bafite kubera ibyo bari barakoze aho ngaho rero we yababariye ibyo urya mugabo yari yarakoze byose nyuma yaho arakira akira indwara umutegamatwi wa mugabane twasomye kandi buranamu yafataga umwanya kugira ngo batunganye umurongo ariko agatanga n'umwanya kugira ngo umwuka wera aceshura imitima y'abantu bari aho ngaho niba hari ifuti bafite barikosore mbere na mbere nyuma yaho buranamu noneho abone kubasengera rero aho ngaho naho hari ijambo ririmo rivuga kubabarira ibyaha we ntago yamubwiye ngo icara aho ngaho gusa mu gihe uvugane n'imana medite ku mana nurangiza ugirane ubusabane nayo n'ibyo byose nyuma yaho uze kumbwira numara kubitunganya byose ubuzima bwawe umaze kubushyira ku murongo ufitanye amahoro n'imana ndaza gukora ibyo nkwiye gukora gusa we yavuze ijambo muri ako kanya muri ayo masegonda n'iyo minota aramubwira ati ibyaha byawe urabibabara kandi terura ingobyi yawe ugende ni yaramubwiye amubwira ibyo yagombaga gukora byose ni ukuvuga ngo yamubwiye ijambo ryo kubarirwa ibyaha ndetse aramukiza habayeho gukira ku buryo bubiri ngaho uko ni nako byagenze ndetse kuri wa wundi bashatse gutera amabuye wa mugore wa wundi reka tuze tubishake mu kanya gatoya twihuse kanze ndebe niba nashobora kuyabonera aho abivuga cya gihe bari bagiye gutera amabuye wa mugore ntabwo nari nahateguye ariko reka mbishake nihuse hano mu mpuzamahanga ya bibiriya ahavuga aho ni ahavuga ba bandi bashakaga kumutera amabuye ndebe nihuse niba nabibona muri yohana

yesu ajya ku musozi wa yono azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero abantu bose baza aho ari aricara arabigisha iteka ryose igihe ijambo ryabaga ryihishe mu mubiri kandi ririmo rihishurwa iteka ryose aba ari igihe cy'inyigisho kubera ko ibyo abahanuzi z'imana muri buri gisekuru na buri dispansasiyo babaga bazaniye abantu ni gahunda y'imana ijyanye n'igihe bo babaga barimo kandi uko niko abana b'imana bigishwa kandi nicyo kiba cyatumwe cyatumye batumwaho kugira ngo imana ibigishe ijambo ryayo kandi bose bazigishwa n'imana murumva ko icyo cyanditswe nacyo kizasohora kizasorera mu ngoma y'imyaka igihumbi n'umwe iteka n'iteka ryose kuko iteka ryose imana yifuza ko kandi iyo muri buri gihe yagiye inabikora iba yifuza kwigisha abana bayo gahunda yayo niba iyo ni nk'umuntu iyo umuntu afite abana umuntu arabigisha ariko none se adafite abana yakwigisha abandi rero ni nako data wo mu ijuru afite abana benshi rero we ni nka ko hakunda umuntu yakwifuza ko abana be biga kandi bakamenya ibirebana n'ubuzima cyane cyane gahunda y'imana ariko ijyanye n'ikigekerezo ariko reka tubivuge mu birebana n'ubuzima umuntu akabigisha imyitwarire irebana n'uburyo bwo kwitwara ku isi mu mikorere n'imigirire kugira ngo ndetse biga amashuri yabo ndetse babashe kwigamo ibintu bigiye bitandukanye umuntu akabigishiriza mu rugo ikinyabupfura n'ibindi byinshi cyane mwe muzi murabizi abafite abana muzi by'ukuri uburyo umuntu aba yifuza ko abana be biga uburyo na data wo mu ijoro rero nawe afite abana kandi afite abana benshi rero abo bana be muri buri gihembwe no muri buri gisekuru na buri dispasasiyo abo bana be arabavugisha bityo bo bakiga bakigira kuri izo nyigisho uko akaba ariko bahinduka abana bigishijwe neza bigishijwe na data wo mu ijoro ni mwumve aricara arabigisha abanditsi n’abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana bamuta hagati baramubwira bati mwigisha uyu mugore bamufashe asambana kandi mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo none wowe uravuga ngo iki ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega nimwumve namwe iteka ryose uburyo iyi ariyo ntego y'umwanzi w'imana ni ukugerageza umurimo w'imana ndetse n'abarimo bawukora kugira ngo noneho babone kuregwa ndetse anabacire witeka cyangwa se abarege Pero Jesús, inclinado hacia el suelo, en tierra, ariko con... yesu arunama yandikisha urutoki hasi yandikishije hasi urutoki rwe bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icyaha aba ari we ubanza kumutera aba ari we ubanza kumutera ibuye yongera kunama yandika hasi nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega baregwa n'umutima wabo mwumva buri wese muri bo yari afite utuntu yibitsemo ni ukuvuga ngo batangiye kwigenzura mu buzima bwabo nabo babona ko nabo ari abanyabyaha nuko basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza guheruka hasigara yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati yesu arunamuka aramubaza aramubaza ati ''wa mugore we ba bandi bakuregaga barihe ntawe uguciye witeka ati ntawe databuja'' yesu aramubwira ati nanjye singucira witeka genda ntukongere gukora icyaha'' aha rero murumva iyi mibereho uyu mugore yabayemo ahangaha yari kumwe na yesu ni nayo mibereho itorera umugeni wo muri kino gihe gihecyerezo azaba arimo arimo yakira imana ariko inyuze mu kwigaragaza kwayo iri imbere mu itorero ryayo kandi izaba irimo itanga isezerano ryo kuzamurwa nyuma yaho nyuma yo kuritanga ntago azaba arimo atanga ijambo ryo gucira wite ku mugeni ahubwo azamubwira amagambo yo kumubera umugisha ndetse akazaba anamuzaniye no gusozwa kw'isezerano ry’umuzuko ndetse no guhirwa kw'imibiri yabo aho ngaho rero nibwo azamubwira ati ntukongere gucumura ukundi ntukongere gukora icyaha ukundi kubera yuko uri noneho mu mubiri w'iteka ryose kandi uhawe ubwiza nta gucirwaho iteka kuzaba abahoboho keretse gusa ba bandi batigeze bakira amahirwe y'imbabazi n’impuhwe ari ubwa nyuma itorero naho abandi bose hazabaho gucirwa iteka banyure mu kaga gakomeye ariko ku kwitorera umugeni ryo ku itorero umugeni bo bizaba ari tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana n'intama kandi ntabwo tuzongera gucuma urukundi kubera ko noneho tuzaba turi mu mibiri y'iteka ryose kandi imibiri ihawe ubwiza noneho mutega amatwi byanditse muri yohana igice cya makumyabiri umurongo wa cumi n'icyenda ugakomeza ni uko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere w'iminsi irindwi abigishwa bari bateraniye mu nzu inzugi zikinze kuko batinyaga abayuda yesu arazahagara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe yandika aho ngaho ngo isezerano ry'amahoro amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe abigishwa babonye umwami baranezerwa yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe uko data yantumye niko nanjye mbatumye amaze kuvuga atyo abahumekera ho ati nimwakire umwuka wera abo muzababarira ibyaha bose bazaba babibabariwe abo mutazababarira bose bazaba batabibabariwe aha ngaha murabyumvise yuko hariho bamwe ibyaha byabo bizakurwaho bakabibabarirwa abo ngabo bazababarirwa ibyaha byabo ariko abandi bo bazahamana ibyaha byabo kandi ibyo ngibyo bizakorwa n'ijambo rivuga bikaba ijambo rirema ari ryo rizasohora muri kino gikerezo ndetse nkumvise uburyo aho ngaho we yabahumekeyeho ubugingo yandikaho ngo ngo umwuka uwo nguwo niwe bo bakiriye muri rya sezano bari bategereje kwakira ni uku kandi ndizera ko twanabivuzeho twabivuzeho n'imirongo yavuzwe na mwiza taburo ntabwo mwaza kubishaka ni kwa guhumeka kwa kubahumekeraho icyo bisobanuye ibyo byose twara byumvise ubwo bwira ubukomeye bwose twamaze kubumenya rero aho ngaho mwumvise uburyo no muri kino gihe cy'iherezo nabwo niko bazababarirwa ibyaha abo ngabo ni intore z'imana abari b'abanyabwenge kandi bazaba barimo babwirwa ijambo kuko nk'uko abapfuye bazumva ijwi ry'umwana w'imana kandi bakazuka ni nako bizavugwa n'ijambo rirema habeho kuremwa mwakwimi biriteka ryose kandi haba ubwiza kandi ibyaha by'abo bantu bizababarirwa kandi uko niko bazahindurwa icyo ni kimwe mu bikorwa bikomeye bizaba birimo biba bibera mu ihereko ry'emarinini garanka apulikado de nk'uko ryeretswe revera William buranamu n'uko naho rero ba batakira kirisito wazutse nk'uko bo bamwakiriye gihe mwabyumvise abo ngabo bari bategereje kubona yesu kuko yari yarabibwiye hari umugore wari bivuze ko yazutse ariko bumva uburyo bo bari bizeye bari bizeye yuko ibyo ngibyo byari byabaye kuko mariya yari yamaze kubibabwira ati umwami ya bantu mbabwire ko yamaze kuzuka murumva yuko rero bo bifuzaga by'ukuri kumubona no muri kino gihe cy'iherezo rero abantu bose bakomeje kuba mu gishyika cyo gutegereza bategereje ko imana izaba irimo isohoza ibyasezeranijwe ibisohoreza mu itorero ryayo kugira ngo bityo ituzanire kwizera ko kuzamurwa abo bose rero bamaze kumwakira ba bandi bose bamaze kwakira ugusohozwa ibyasezeranijwe abo ngabo nibo bababarirwa ibyaha byabo kugeza kandi muri ka kanya ubwo bazaba adobute bagahindurwa ubwo nibwo ibyaha byabo bizaba bibabariwe mwibuke yuko we atakicaye ku ntebe y'imbabazi gusa hariho inzira imwe n'uburyo bumwe bwo kubabarirwa ibyaha bwo kubabarira ibyaha kandi mwibuke yuko ari mu bukozi muri ubwo bukozi aho ngaho muri ubwo bukozi niho imana iri kandi irimo itangira imuhe n'imbabazi z'imana ari ubwa nyuma naho ibyo tubwirwa aho ngaho na revera william buranamu ku murongo wa magana inani mirongo itatu na kabiri igihe abahanuzi bazaba ari aho ngaho bazakora ibitangaza bijimisha izuba abakorewe n'ibindi byose muri icyo gihe cyabo ni uko ba bandi bazatakambira ibitare n'imisozi bati ni muduhishe ry'aha ijambo iryo bazaba barasetse mbere kuko noneho bazaba bamubonye aje nimuduhishe umujinya w'umwana w'intama ni we jambo nimwumva bazaba barasetse ijambo bakarikwena ariko aho ngaho ijambo rizaba ryaje ryambaye umubiri bazaba bararisetse barikwene bazaba barabasetse aho bahanuze ariko ijambo rizaba ryamanutse ryambaye umubiri yandika ngo ngo kurekarama ijambo ryambaye umubiri muri Mose na hirya noneho mwebuka ibyo yatubwiye hahandi ko handi twasomye ahavuga ngo ariko abafarise bakavuga ngo bakaba bakabati ariko uyu mugabo ndimo nasoma mu ijambo rirema n'imbuto y'umwimerere avuga ati ariko uyu mugabo ababarira ibyaha tuzi ko ari ukwigereranya imana yonyine nyine niyo ibyaha ariko uyu mugabo ababarira ibyaha ariko ntabwo bari bazi yuko iryo ryari ijambo ijambo niryo ribabarira ibyaha kuko ari imana ntimwumva mwumve namwe uzaba ari imbere mu itorero ari hagati mu itorero umugeni kandi aho hazaba hari n'itsinda ry'abapfapfa n'abarimbutse ndetse n'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine abona bazashyika igihe ubwo bazabona ariko mbere yaho rizaba riri mu iteraniro ry'uruvange mwumve uburyo aho hazaba hari ijambo ryambaye umubiri niba hari ijambo rero ijambo ni ryo ribasha kuba ryababarira ibyaha mwumva uburyo bivuze hano kandi ibyo ngibyo twagiye tubisoma inshuro nyinshi twarabisomye hahandi atubwira kuri ubwo bukozi bwa mose na eriya kandi we mwene data dutaburiya muyarangiza akandika aho ngaho ahagana ku mugabane wo hasi bika tuze tubirebe niba nabibona nihuse hano biri mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ni ku rupapuro rwanda magana atatu mirongo itandatu n'icyenda mu gitabo cy'ibimenyetso aravuga ati elia na mose uwakira ubutumwa bwabo niwe wakira imbabazi ni uwakira ubutumwa bwabo kubera iki kuko bo bazaba bafite ijambo rivuga bikaba ijambo rirema mu kanwa kabo rero ibyo bavuga byose ibyo bazavuga byose byose bizagenda bityo bizaba kuko ari ni ku witekavuze kubera ko ijambo rivuga bikaba ijambo rirema rizaba riri hagati mu ishyanga ry'imana ririmo rikora kugira ngo ritange umugisha mu ntore zose nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana no reka dusoreze hano kuri uyu murongo wa magana inani mirongo itatu na kabiri avuga ati bazaba barabasetse bazaba barabakwenye ijambo rizaba baryambaye umubiri ryamanutse kuki batihannye rero nuko batabibashije avuga ngo bazaba bakererewe ni hano muri buno busobanuro bwo mu gitabo cy'imirongo n'ubusobanuro bw'igitabo mwiza ta william yakoreshaga bo bazaba baranukorerebo ntabwo babishoboye kuko bazaba bakerewe bari bazi igihano kibategereje bazaba barabyumvise baricaye mu materaniro nk’aya nk'ayangaya bazaba bazi birebana n'ibyo byose bazaba bazi yuko ibyo abo bantuzi bahanuye bazaba bari bahanganye nabyo bazagerageza kwihana ariko umwana w'intama azaba yazanywe no kurekarama kwisubiza abe aha mwumvise uburyo ibi byose bizaba birimo biba muri kino gihembwe aho ngaho uzaba ari umwanya ubwo hazaba hatakiriho ayo mahirwe noneho reka twigire imbere gatoya ese nkugira ibindi mbasomera mu butumwa bwitwa jene ijambo cyangwa se imiterere y'ijambo ubutumwa wenda ndumva twarigeze no kubukoresha ariko ni ubutumwa bwiza ko twabuvugaho muri uyu mugabane turi mu dusoma hano nimwe mvu ko akomeje avuga hariho ni mwene data muntu n’ubundi we ukomeje abivuga handi twagarukiye avuga ati buri mbuto izera imiterere yayo nimwe nidataburiya mukomeje avuga ati hariho ahantu mose asenga imana kugira ngo imwinjize mu gihugu cy'isezerano ariko Imana amwira ati rekeraho ntiyongere kumvira ibiri abana n'ibyo ngibyo ntabwo uzinjira mu gihugu cy'isezerano niwe migahera afite icyo cyanditswe yakimbwira Mose aho yafuditse kumana k'ubwo kutizera iryo ni isomo rikaze rikomeye cyane kandi ingirakamaro kuri buri mwana wese w'imana iyo umuntu afuditse kumana ajya areba neza kuko yabyatewe no kutizera nuko rero murabona ko iteka ryose kutizera niko gukururira abana b'imana ibazo bikaze bikomeye mu gihe migari arimo ashakira icyo cyanditswe handi imana yabwiye Mose ngo birahagije ntibongere kumbwira ibyo ngibyo ngiye kubabwira impamvu imana itababara icyo cyaha Mose mutega amatwi habayeho kutizera iyo hariho kutizera umuntu akorana ibintu umutima mubi ntabikorana urukundo akunda imana na gahunda yayo n'ijambo ryayo ndetse ntanabikora kubwi ineza y'abantu nta nibyo yakora kugira ngo yubahishe Imana imana yabwiye mo siti weho ni wowe wihesheje icyubahiro ntago wanyubahishije rero muntu mbaye yuko iyo mpano ya mpano mwenda taburanamu yarimo avuga hahandi mutega amatwi neza ariyo ya mpano itazerekanwa mu buryo bwo mu ruhame nka kubakunda ibyagenze mu gukura ku mbere n'ukuba kabiri kuko kiriya gihe batangiye kwigana mwene adataburanama ibyo buri wese mu bakoze ibyo ngibyo abo bose babikoze bagiye muri wa mwanya nk'uwo Mose yahagazemo nubwo twabibona muri muri iyo nguni mu yindi nguni uburyo abo nabo bakoze nk'ibyo ngibyo bihaye icyubahiro bihesheje icyubahiro bo ubwabo ku giti cyabo nk'igikorwa cyabo kibakomotseho atari uguhesha imana icyubahiro rero gukurura kwa gatatu ibyo byose bizaba birimo bibera aho ngaho muri izo mbaraga z'ijambo rirema ry'imana ariryo jambo rizaba ririmo rikora kandi rikorera mu kumba k'imbaho ibyo imana niyo yonyine mu bumenyi yamenye mbere y'igihe mu kumenya ibintu bitari byaba niyo yamaze kugena uzaba afite iyo mano kandi akaba ari we uzayikoresha mu buryo butunganye bukwiye aho ngaho murumva yuko uwonguwo azaba arimo aha icyubahiro nikuzo abiha imana we arabizi azi uburyo azabigenza yamaze kubimenya kubera yuko ni umugabo ni umuntu imana yateganyije isi itararemwa ko we uzaba arimo akora uwo murimo kandi icyubahiro cyose niko izo ari cyose azabiha imana kandi nta kintu na kimwe azakorera mu ruhame abantu bo bonyine bazajya babona umusaruro ingaruka z'ibyakozwe ahangaha akomeje avuga ati umuntu noneho yavuga ati ni uko nari ndakaye ibyo ntago bikuraho umuntu icyaha umuntu ahamagariwe gusingiza imana no kubahisha imana n'ijambo ryayo agashyira ku ruhande uburakari no kutizera kuko iyo umuntu atizeho ijambo ahubwo akarisimbuza umujinya aracumura ku mana mose rero ntago yigeze abona amahirwe umve nta mundi mugabane uranga mu gitabo cy'imirongo ni ku murongo reka tuze turebe ni ku murongo ni ku rupapuro rwa gatanu a aho bivuga cyangwa se mbere na mbere hariho ahantu avuga reka tubonze dusoma nuko wenda twasoma naho handi hari isaza mu bitekerezo byanjye hariho aharebana n'ihene ariko reka tubonze dusome hano mbere na mbere arabitubwira hano ku murongo wa urupapuro rwa gatanu a ari ku murongo umurongo wa mirongo ine na kabiri aravuga ati mwami ese uzavugira muri ibyo bitangaza no muri ubwo buryo bw'ubwiza kugira ngo bazamenye ko navugishije ukuri ngo bashobora kuba banshidikanyaho ariko byaba ari byiza ariko data kugushidikanyiriza wowe, icyo ni icyaha kitababarirwa yandika ku ruhande ngo icyaha kitababarirwa rero Mose mu kuba yarakoze bya bindi akaba umutizera ku ijambo ry'imana ntago yigeze yemererwa kwinjira ngo nta mahirwe yabonye yandi ni nako hatazabaho n'amahirwe no kuri ba bandi bashidikanya bashidikanyiriza ko imana ihari mu itoro ryari irimo ihakorera muri kino gihe itanga kwizera ko kuzamurwa ibyabaye kuri bose abitewe no kutizera ijambo ry'imana ntiyinjire mu gihugu cy'isezerano kirya gihe hahandi yari yarasezeranijwe n'imana aricyo gihugu cyatembaga amata n'ubuki ni nako n'aba bandi batazinjira mu gihugu cy'izezerano mu mubiri mushya ba bandi bose batizera bagashidikanyiriza ijambo ry'imana rijyanye n'igihe imana ubu irimo yerekana byose mu itoro ryayo mu gusohozwa kwiyereka igihema rero icyo cyaha ni icyaha kidashobora kuba cyakurwaho ndetse bityo abo ngabo ntibashobora kuba bahindurwa kuko bizabasaba kwezwa abo bose bazerezwa mu kaga gakomeye mwumve namwe ibyo byose bikubiye mu ijambo ryambaye umubiri riri hagati mu ishyanga ry'imana riri mu iteraniro ariko ry'uruvange kandi ku iherezo ry'ibihe mu gihe cy'ubwo bukozi hariho hazaba hari kubabarira ibyaha kuko ni ijambo ribikora ntabwo ari umuntu ni imana ni ijambo ijambo ni imana rero iryo jambo niryo abarishidikanyirijeho bagashidikanyiriza ku mana irimo gukorera mu itorero ryayo icyo cyaha ntabwo bazakibabarirwa mu yandi magambo bizabasaba guca mu kaga gakomeye kandi buri wese azagenda bitahura azagenda abyimenyera uko igihe kizagenda kigira imbere buri wese wenda bamwe bazabitahura nyuma abandi bazabitahura hagati mu nzira bityo bagende basubira inyuma gake gake bitonda barinde ururimi rwabo no mu bikorwa byabo kubera ko bazatahura yuko barimo barwanya gahunda y'imana ariko ibyo ngibyo byo ni gahunda ihari ntabwo rero twarwanya ngo tugugurane na gahunda y'imana nta nubwo twanagerageza kugugurana n'abantu rero ahubwo buri wese ahanga amaso ashyira imbaraga mu kwitegura kwe adobusiyo ye ndetse no guhindurwa kwe kugira ngo udashidikanya habe na gato ndetse udashidikanya habe na kano na gato kangana na mikorobe uko kaba kariho ku isi ntugashidikanya habe na gato cyane ku byo imana irimo ikorera mu itorero ryayo ahubwo buri jambo ryose risohotse uvuga uti ndizeye kabone nubwo hari ikintu nasobanukiwe mwami ibingibi ntabwo nanone bisobanukirwa neza ariko ndabyizeye ndabyakiriye kandi ndifuza ko wamfasha kura gushidikanya kose muri murigewe gushidikanya kose kuba ari ukutizera ijambo ryawe ndifuza kuba nizeye kandi niteguye nizeye mu bikorwa byose imana ikagufasha kugira ngo ukataze imbere bityo ukabona ko wenda imbere gatoya imana izagenda igukingure gusobanukirwa kandi yaba mu murongo runaka cyangwa se mu byanditswe runaka imana izagusubirizamo isubize uko gushidikanya reka reka two kubyita gushidikanya reka tubyite ibyo udasobanukiwe ku isomo runaka imana izaza ibikwereke ibinyujije mu byanditswe mu nyandiko runaka cyangwa se mu mugabane w'ibizaba birimo bisomwa aho ngaho rero nibwo noneho nta kintu na kimwe kizasigara kuri iryo somo uzaba ugisigaranye nk'icyo udasobanukiwe ariko icyo twifuza ni uko hatabaho akanu na gato ko gushidikanya kubera ko mwabyumvise uburyo mwenda atabura inama yabivuze yeruye aravuga ati bo yego byewe bashindikanyirizaho nanjye nasubiramo kandi nk'ibyo ngibyo yego mwebwe bwe mwanshindikanyaho nk'umuntu yego mwanshidikanya ho ariko kugushidikanyirizaho we mwami icyo ni icyaha kandi kitababarirwa kuko ni ijambo ni ijambo ririmo rivugwa ni ijambo ryasezeranijwe kwitorera umugenzi urimo riryakira rero gushidikanyiriza iri jambo ni icyaha kandi kitababarirwa aho murumva yuko ibyo ngibyo byamaze kuvugwa na namwe n'indataburanama kandi nawe abyandikaho ku ruhande ngo icyaha kitababarirwa niyo mpamvu umwizera azahora ahanze amaso ijambo azahora ahanze amaso ibyo ngibyo ibyo bo bakeneye kandi iteka ryose bazahanga amaso hirya y'igitwikirizo bazahabonera kandi imana ijambo inkingi y'umuriro irimo ikora ikorera mu itorero ryayo muri kino gihe cy'iherezo icyamimana ikadufasha icyamimana igafasha intore zose z’imana Imana idufashe gushikama mu gutega amatwi izi nyigisho imana idufashe gushikama mu kumva ijambo twakira zino nyigisho zose z'intare ya yuda inyigisho zose zitangwa no guhinda kw'inkuba inyigisho zose zikuye muri kuno gushyirwa ko ikimenyetso cya karindwi ariko gushyirwa ko kuza kumwe n'umuntu azanye n'abamarayika be maze bityo habeho gutumuka haveho kutizera kose gushidikanya kose na buri kintu cyose cyaba gihari cyakwinjije mu buzima bwacu icyo kintu gikurweho kubera ko ni ijambo ni ryo ryambaye umubiri uyu munsi wa none riri hagati muri twebwe kandi ni ryo turimo turarya kugira ngo iryo jambo ryose ryambara umubiri muri twe maze ntihabeho gushidikanya uko ariko kose ntihabeho gushidikanya kose nka kwa kundi nta gushidikanya kwigeze kubaho mu gihe cya yesu hagati mu bigishwa be cya gihe ubwo peteri yavuze ati ibyo wavuze birakomeye cyane birimbitse igihe arimo ababwira twari abisubiye vuba aha ngaha birabwira utagira inyama zanjye ngo unywe n'amaraso yanjye ese ni muntu umwana w'umuntu amanutse avuye mu ijuru aho yahoze akazongera akazamuka ajyayo yongera amanuka n'ibyo byose ibyo byari ibintu byimbitse yesu yababwira icyo gihe bo barangije baravuga bati twebwe nta na kimwe twasobanukiwe muri ibyo ariko se twasanga ande ni ukuvuga ngo nta gushidikanya ko ari guhari ko uwo yaba atari umwana w'imana nta gushidikanya bari bafite kuri ibyo kugeza ubwo nta na gato kariho ko gushidikanya ko mugabo nta gushidikanya yari bari babyizeye ndetse ikindi bari bazi bigiye imbere gato baravuga ngo ese uzagarura ubwo uzagarora ubwo ni bwa isereri muri kino gihe mwumva umwumva ni uko bari bafite ishingiro ku masezerano yatanzwe n'abahanzi nuko byari byarasezeranijwe nubwo ngo haratanzwe amasezerano imana yabahaye yuko ubwo bwami buzongera bukagarurwa aho murumva yuko bo ntago bari bafite nta gushidikanya na guto kwariku barimo ngo bashindikanye ko Yesu yaba atari kirisito umusigo kabone nubwo batari basobanukiwe byinshi ariko ku iherezo imana yabahumekeyeho bababarirwa ibyaha byabo ku munsi wa panekote bakira kubatizwa k'umwuka wera nk'uko n'urugendo n'inzira n'urugendo bagombaga kunyuramo ni nako natwe turimo tunyura muri runo rugendo kandi ntibikwiye ntibishobora ntibishoboka gusimbuka ibihembwe ntibishoboka cyangwa se guca hirya y'inzira cyangwa se gukwepa inzira hariho mugabane uvuga ngo ntabwo tugomba gukwepa inzira ngo duce muri shoti kati inzira za bugufi kuko ku iherezo twazangwa iyi ni inzira imana irimo iduharurira itunyuzamo ntabwo tugomba kuyivamo ku iherezo bo bashikamye mu nzira iyo badakomeza nka koko ntibyagenze kuri babandi bamuteye umugongo abigishwa benshi bakamuta bakamuta bakagenda keretse babandi bari aho ngaho ariko tubwirwa yuko abigishwa benshi bahagaritse kugendana na yesu ni ko bari abantu ingirakamaro bari abakozi b'imana bari abapasitori ndetse ngirakamaro cyane bahagarika kugendana na yesu nabo iyo baza gukora nka bya bindi ntibari kuba bari aho ngaho barimo bakira bahabwa na yesu iryo jambo ya magambo cya gihe iyabahumekeyeho ni ukuvuga ngo iyabahumekeyeho umwuka w'ubugingo yabahaye icyo gihe bababarirwa abababarira ibyaha hariho by'ukuri ibintu byinshi byavugwa ariko reka tugende dukora gato gusa duca hejuru y'ububwiru bwose aribwo burebana na adobusiyo ya buri mwana w'umuhungu n'umukobwa w'umwana wese muri kino gihe cy'iherezo kimwe n'ibyabereye ku musozi wihindurirwaho biba kuri yesu icyo gihe aho ngaho hari mose na hirya byose ni kimwe kandi byose birimo birasohora birimo biraba mu buryo ndetse no mu nzira zimwe nk'uko byagenze mu kuza kwe kwa mbere mwibuke yuko iteka ryose imana igenda isohoza gahunda yayo byanyura abantu cyangwa se bitabanyura iyo iteka ryose isohoza gahunda yayo noneho reka turebe hano akanya gatoya kandi nababwiye ko hari ikintu cyavuzwe ku birebana n'ihene katugira ikintu tureba hano ni ahavuga yerekeza kuri izo hene ariko by'ukuri hari icyo avugaho biri mu gitabo cy'imirongo ntimwumve ku murongo wa magana ane na kane uko watubwira imana ntago ikiranirwa ni ku rupapuro rwa mirongo ine na karindwi umurongo wa magana ane na kane imana ntago ikiranirwa niba hariho umupagani mu isi kandi tukaba turimo twubaka urusengero rwa miliyoni ziri hagati y'ibihumbi umunani n'ibihumbi cumi hano muri amerika aho kugira ngo ubutumwa tubashyire hariya imana izabituryoza ariko bo bazababarirwa nta gushidikanya imana ntagukiranirwa mwebwe muri aha ngaha niba ibyo utarigeze ubibona mbere ntabwo uzaba ibazwa niba utarabyumvise mbere ntuzabibazwa niba utarigeze umenya cyangwa se ubona ibyo imana yarimo ikorera handi muri kwa kwigaragaza Imana mu itorero ryayo mu gisekuru cya rodikia mu gihembwe cya karindwi cyangwa se mu gisekuru cy'itorero ahangaha aravuga ngo peruwese ubungubu urabibazwa urabiryozwa kuko noneho bari bari aho ngaho babiteze amatwi ntimwumva ntimwumva ubu ngubu ni wowe ubibazwa ni ukuvuga ngo ubibazwa ashyiraho utudomo dutatu kandi natwe icyo dushinzwe ni ugutanga ubutumwa naho bo inshingano zabo ni ukubyumva cyangwa se kutabyumva rero abo bapagani bazahaguruka nk'abantu barimo bubaka urusengero abandi bo ntacyo babizi bo ntibabizi neza imana nikiranirwa ntago yazabaciraho iteka keretse bagize ayo mahirwe kandi nabo bakagezwaho uwo mugabane bagatandukanywa hagatandukanywa ihene n'intama ariko ihene zo ntago zari zifite gusobanukirwa kwabyo ntabwo babyitayeho kuko zari ihene ihene yo iba inyuzwe no kuba ari ihene nyine kugeza ubwo ipfa n'ubundi ikiri ihene iryo ni iryoherezo ryayo ibyo ni byo biba bihagije ni ariko intama yo niba yagize niba imana iyo ifite ashyiraho utudomo dutatu narimpagaze aho ngaho kumwe n'abapagani batigeze bwe icyo bumva na gato kugeza ubwo niba buno butumwa bwiza bubwirijwe abantu rero nkwiye kubamugaze aho ngaho none se nimwibuka muri rya zamurwa handi yanjyanye na babwiye uburyo nari narimpagaranye n'aba bantu kandi n'ingewu zababazwa ni ukuvuga ngo gihe yagiye muri demansiyo gatandatu igihe bamubwiye ba bandi bose bati yarabwiye ngo aba ni abahinduwe nabi baramubwira bati niwinjira natwe tuzinjira kubera ibyo wabwirije ni ukuvuga ngo niwe wari uba ushinzwe iryo tsinda ry'abo bantu kuko babuteze amatwi noneho mwumve mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi cya gihe aho burana amavuga ku bari b'abapapa nimwumve ibyo avuga ni umugabane mutoya kuva ku rurimi rw'amagana ane mirongo inani na rimwe aho avuga ati abo niho bazerezwa kandi bahabwa imyambaro yera buri wese rero uwo ntabwo ari umugeni ahubwo ni itorero abo ni abantu beza kandi beza ariko wenda batagize amahirwe yo kwakira ubutumwa cyangwa se mu buryo ubwo ari bwo bwose bakaba barahumishijwe na bo bahanuzi binyoma ntabwo bagize ayo mahirwe nagushidikanya ni abanyakuri mu mitima yabo kandi imanitse imitima yabo kandi aha niho bagiye kwerezwa rero aho ngaho mwumvise ubu buryo muri kino gihe gihecyerezo igihe bo bazatahura ibyo niyo mpamvu ahangaha tuvuze ngo havuze ngo bazaba barabaye mu materaniro nk'ayongayo batesha agaciro imbabazi z'imana ari ubwa nyuma abo ngabo ntago bo bazafatwa kimwe na ba bandi bo batigeze bakira ubutumwa ni ukuvuga ngo abo mu madini imaniza imitima yabo kandi imana ntago imana ikiranirwa rero aho ngaho turumva uburyo muri kino gihe irimo ikorera mu itorero ryayo nk'uko iyakoreye mu gusozwa ko kuza kwe kwa mbere naho rero mu gusozwa ko kuza kwe kwa kabiri nabwo arimo arasohoza gahunda ye ijyanye n'iki gihe cy'iherezo kandi iyo gahunda niyo yerekaniwe ku musozi wihindurirwaho ariho hagaragaye aho ngaho iruhande rwa wa undi wari ugiye kuba dogiteri iruhande rwe hagaragaye ubukozi bwa Mose na monsenateria ni byiza rero ndizere ko twaba nk'abagarukira aha muri kino kiganiro kandi twiriningiye yuko imana yakomeza kudukingura gusobanukirwa n'ibyanditswe kandi imana ikomeza idufashe muri byose kugira ngo twe kumushidikanyirizaho mwami icyama akaba ari wowe udufasha udufashe kugira ngo iteka ryose duhanga amaso ijambo ndetse mwami mwaminingiye banshidikanyirizaho ariko ndagusaba data kugira ngo wowe ntibakagushidikanyirizeho bafashe ntibakagushidikanyeho kuko aho ngaho nk'uko twabisomye nta kubabarirwa guhari nuko rero ndakwinginze kugira ngo ufashe ishyanga ryawe kugira ngo iteka ryose bakwizere wowe n'ubundi wabakusanyirije hamwe wowe n'ubundi wabashyizeho muri kino gihe cy'iherezo kandi uyu munsi muri kino gihembwe cya nyuma noneho bakomeze bakwizere kandi bityo bityo bose ubarebe ubabone badafite icyaha na gito kandi icyampa bakababarirwa ibyaha maze mwami ubashe kutwadobuta iryo ni ryo sengesho ryanjye nicyo ngusaba ndetse ukomeze kuduha umucyo wisumbuyeho urushijeho kandi ukomeze kutwongerera kwizera kugira ngo vuba bidatinze muri twebwe tube dufite mu buryo bwuzuye kwizera ko kuzamurwa ihirwe rikomeye cyane kuri yewe n'umugisha ukomeye kuboherereza iri jambo ryi kandi twaryita nk'isomo nka bya bindi yanditse handi ku ruhande abyandika muri uyu mugabane n'abasome yandikaho ngo kubabarira ibyaha kandi icyampa ubu butumwa bukaba ubutumwa bw'inyigisho z'umugisha kuri twebwe twese imana icyamimana ikamugisha kandi imana ibarinde mwebwe mwese abateraniye hamwe mu bihugu bigiye bitandukanye abanteze amatwi muri uyu mwanya icyapa imana ikabaha umugisha ndetse mwese na buri wese muri mwebwe kandi imana ikomeze idutegure idutegurira adobusiyo yacu icyampa imana ikabaha imigisha kandi imana ibarinde mwese